mbahaye ikaze kuri Shilo TV nkuko bisanzwe ni Jackie Flora muri kumwe. Mbere ya byose manje kugushimira tubona umunsi kundi wakoze subscribe nkushimira kandi utarayikora nkibutsa ko wayikora ukibuka nakazogera ku ruhande ukibuka share comment ndetse na like. Uyu munsi rero nkuko twabasizenje ko tuzatubagezaho ibintu bitandukanye mu kiganiro agura imbago na Shilo TV. Uyu munsi wa none rero tugiye gukurikiranira hamwe inama y'abavoka mu Rwanda urugaga rukuru rwabo aho yabereye ahangaha abadamu aho bagiye kungurana ibitekerezo byinshi bitandukanye aho umugore ashobora kuba yakora agakorera Imana kandi agakora n'ubuvoka ntumuge kure ya televiziyo yanyu muri programme gira mu mwabonye yuko panel ya yindi turimo iriwe animé par maître P Abimana président wa commission wa caisse d'entraide du baron muri speech twavuze mbere twavuze yuko imwe mu masolution au problème d'accès aux finances, au problème de cotisation que certains avocats ou la plupart d'entre eux bah, disaient « Hali, coûtez pas rien ». Et donc, Maître Pi, merci d'abord pour avoir aimé l'invitation à Yacu, à Nima Trifouza Gakoumenia, où la caisse d'entrée, les fonctionnaires, les bénéfices, les avantages, Yopuizi Gamila, c'est quoi avec vous là? Pendant spécialement les périodes de COVID-19, tout à l'heure, il y a la couronne, la lune, tout à l'heure, il y a un petit bazo. Si tu as mis peut-être ma COVID-19, il y a un petit bazo, tu as tout à l'heure, tu as tout à l'heure, tu as tout à l'heure, invitation, you have a pre-talk, pick, you have a pre-utilité de l'épargne et accès aux services financiers. Comme moi, je suis monté la période de crise, cadeau la séance. Nimara, Kouni, la topic. Niba, je suis un peu plus utile, je suis nécessité de réparer. Coucou, Kouni, j'ai vu que tu as dit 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 que tu as tukibaza rero kubera iki tuvuga ko epargne ari nécessaire kuki ari ikintu umuntu wese aba agomba gukora ni ukubera yuko ibihe birasimburana hari ibihe byiza hakabaho n'ibihe bibi uyu munsi urimo urakora ariko ejo ugasanga ntabwo urimo urakora hari igihe ibihe biba bibi kuri buri wese mu buryo buri general nidufata iyi COVID-19 ni crise iri ku bantu bose nta muntu umwe yasigaje. Ese kugira ngo mutegure iki gikorwa cy'urugaga rw'abavoka mu Rwanda byaje gute mwabitangiye gute? Byatangiriye muri commission ishinzwe gender mu rugaga rw'abavoka iyobowe na consul witwa Karugu Céline n'abandi bafatanya n'abandi bo muri réseau international des femmes avocates ariyo mwabonye yitwa RIFAF n'umukufatanye bwa PNUD UNDP kuko isanzwe ifasha ibikorwa by'urugaga bipromoting gender mu rugaga rw'abavoka. Rero byari uburyo bwo kugira ihuriro ry'ababyeyi n'abakobwa bakora umwuga wo kunganira abandi mu mategeko no mu nkiko kugira ngo bashobore gutekereza ku bibazo bahuye nabyo muri COVID, nyuma yayo ibisubizo bagiye babonamo amasomo bakuyemo n'uburyo bajya mbere bavuye muri ibi bihe turimo bya crise ya COVID-19. Okay. Wenda mubona bitewe n'igihe bimaze aho mwashingiye urugaga mubona hari icyo byaba byarafashije ku badamu ndetse n'abakobwa mu biganiro cyangwa mu bikorwa bakora umunsi ku wundi ndetse n'inama mu bagiye mubona hari icyo haraho byabakuye naho byabagejeje? Yego, ni nayo mpamvu harimo n'abandi bafite experience irenze imyaka 20 mu rugaga muri uyu mwuga babagira inama batangiye mu mwuga. Nushobora kubabwira ngo uko urugaga rwagiye rutangira mu 97 siko rumeze ubu ngubu, uko umwaka ugenda wiyongera, uko umubare ugenda wiyongera w'abakora umwuga kandi ari abategarugori, ari ababyeyi, niko bagenda bajya bahana inama, niko ibikorwa bigenda byiyongera, niko bakorera mu ma association, niko bashobora kugira n'imyanya ikomeye mu mahuriro y'abavoka, navuga muri association z'abavoka mu Twitter Malofa. Ubwo buhoro buhoro ku mubare wiyongera, uko ubumenyi bugenda bwiyongera, niko n'ibikorwa bageraho bigenda byonya n'icyizere bigirira nk'abavokat bakiriyongera, none n'ababagana nk'abategarugori bakora umwuga w'ubwavoka
kiriyongera ku buryo kugira umutegarugori umubyeyi umukobwa waba akora umwuga w'ubwavoka bitagiteye ubwoba ahubwo ari ishema kandi n'ababagana bishimira ko yaba afite umuntu umwunganira mu mategeko umutegarugori. Wenda niki cyatumye mwatekereza kugira ngo iyi nama ibeho nyuma y'ibi bihe turimo bya COVID? Ni iki cyatumye ndamwicara mukumva ko iyi nama igomba kuba kugira ngo murebe kwenda uko abanyamuryango wanyu uko baba barahuye nabyo n'ibyo bibazo cyangwa uko bitwaye muri ibyo bihe byose? Nkuko natangiye mbivuga, igitekerezo cyaturutse muri komisiyo ishinzwe gender mu rugaga na ni réseau international des femmes avocates, hari in consul mwabonye witwa Emeline Nyembo, hari na Celine Karugu, batangiye ibyo biganiro na sponsorship za kuboneka muri UNDP isanzwe idufasha. Noneho nkatwe mu rugaga ni igitekerezo byanze bikunze twagombaga gushyigikira kuko ari igitekerezo n'igikorwa cyiza gifitiye akamaro abagize urugaga bose. Nubwo hano kubera gahunda ya social distancing tutashobora kwakira abari abenshi kurushaho, ariko ibi bikorwa bigiye bikorwa n'abatabonetse uyu munsi bajya babona nabo umwanya wo kuganira n'abari hano barashobora kugeza impanuro n'ibitekerezo byavuyemo hano ku bandi, n'abandi barabishobora kubibona banyuze mu itangazamakuru no mu bikorwa namwe mukora. Turabashimiye cyane ku mwanya wanyu mwaduhaye. Murakoze namwe ku mwanya wanyu no kuba mwitabiriye iyi gahunda nziza. Nkuko umunsi ku wundi tubabwira ko umudamu ashobora kwiteza imbere mu buryo butandukanye kandi agakomeza akanakiranuka akorera Imana, uyu mama muramubona aha ngaha, ni byinshi agiye kutubwira ku rugaga rw'abantu bikorera. Watangiye utubwiye wenda rifaf ivuze iki mu magambo arambuye? Murakoze kuri icyo kibazo cyiza. Rifaf ubundi ni ijambo rihiniye mu magambo magufiya, ariko mu buryo burambuye rivuga réseau international de femmes avocates. Navuga ko ari ihuriro ry'abadamu b'abanyamategeko baba avocates, abo twita ba lawyers. Akaba ari réseau yatangiye igitekerezo cyo kugira ngo ibeho cyabanje i Burundi Bujumbura, hanyuma iza kuvuka umwaka ushize mu Rwanda ku itariki ya 15 z'ukwa munani muri 2019 nibwo yavutse. Yego. Rifavu wenda igamije iki ku bantu uyu munsi none babashije kuba bayumva? Murakoze. Nkuko mubyumva ni ihuriro ry'abadamu b'abavocates bagiye baturuka mu ngaga zitandukanye baho zitandukanye zo mu bihugu bitandukanye. Ni réseau cyangwa se ni association yavutse kubera ibibazo cyangwa se challenge twabonaga abadamu b'avocates bahura nayo mu buzima bwa buri munsi bw'akazi. Ni muri urwo rwego haje igitekerezo cyo kuvuga kuti bashyire hamwe batekereze barebe challenge bahura nazo n'uburyo haboneka ibisubizo byo kugira ngo izo challenge zibe zavaho. Igikorwa cy'umunsi wenda nkawe nk'umudamu wari kumwe n'abandi badamu b'itsinda rigari nk'uko wari bubikurikirane, ni nk'iki iyi nama mwatekereje n'abayobozi banyu bakuru nk'uko yabitubwiye, ni nk'iki wenda ubona kivuyemo, ni nk'iyihe nama mwaha abandi badamu batari bazi iki gikorwa mukora? Murakoze cyane. Ubundi nkuko nabivuze kugira ngo rifa vivuke nuko habonaga ari amadefi ari amachallenge wenda mu buryo butandukanye bitewe n'ahantu umuntu akorera bihari, kuko ibibazo wenda byaba biri mu mwuga muri DRC si byo byaba biri mu mwuga muri Mauritani cyangwa se muri Djibouti, bitewe n'uburyo abantu batekereza bitewe n'ukuntu amategeko arengera abagore ameze. Wenda bira amahire ko mu Rwanda tuvuga ko dufite uburenganzira kandi bwiza, turabishimira abo bireba bose. Ariko mu gushyiraho cyangwa se gutekereza kuba twagira iri huriro no kugira ngo duhure uyu munsi kuri seminaire yabaye, kwari kugira ngo dushyire hamwe turebe uburyo ki nimba mu buzima busanzwe abadamu b'abavocates barahuraga n'ibibazo cyangwa se abanyamategeko b'umwuga barahuraga n'ibibazo, ese muri periode ya COVID ho bimeze gute COVID-19? Nimba iyi COVID-19 yaragize ingaruka mu mirimo itandukanye, ese mu rugaga rw'abavoka cyangwa se abunganira mu mategeko bimeze gute, by'umwihariko mu badamu bimeze gute? Ni muri iyo cadre rero twafashe icyemezo cyo gutekereza kumenya se ni gute tubasha gusurviva, ni gute tubasha gukomeza gukora nubwo hari zo definition challenge, n'izihe ngamba twafata kugira ngo tubashe gukomeza gukora dutanga umusaruro kandi bidaca intege abiyemeje gukora umwuga. Uretse wenda nk'abadamu mwihurije hamwe mukaba mwahurira muri uru rugaga rw'abavoka, n'ikindi
uretse kuba mwihuriza hamwe nk'abavoka ndakeka hari ikintu kindi bibafasha mu bintu byo kwishyira hamwe ari mina cyangwa niba hari ibindi bintu wenda ni nk'ibihe mukoreramo murakoze ni ikibazo kiri ampe complex ariko gihari ubundi urugaga tufite mu Rwanda n'urugaga rumwe n'urugaga rwita Rwanda Bar Association cyangwa Bahura du Rwanda bite undi mu munashaka gukoresha ariko muri urwo rugaga rugizwe n'abavoka batandukanye barimo igitsina gabo n'igitsina gore kugeza ubu turashimira cyane abayobozi b'urugaga rwacu ndetse n'igihugu cyacu kubera yuko umubare w'abadamu nubwo tutaragira aho twifuza kugera ariko urashimishije ugeranje n'ibindi bihugu duhana imbibi n'ahandi nubwo urugendo rukiri rurerure kusubiza rero vuba ikibazo mwari mumbajije igihari nuko dushyira hamwe kugira ngo dufyaze ubwenge urabona imirimo dukora ni imirimo idusaba iba yaradusabye kwiga ariko ntago kwiga bihagarara duhora twiga duhora twihugura hari abadamu bacika intege bitewe n'ibibazo biba bitandukanye ariko ni kugira ngo dushyire hamwe dutyaze ubwenge kugira ngo no mu isoko hanze kuba dukenera cyangwa bakenera ibisubizo ku bibazo byabo babone icyo badushakamo nta kundi babibona rero tudatyajije ubwenge nta kundi babibona tutimenyereza gukora muri domaine zitandukanye nta kundi babibona cyangwa nta n'ukuntu natwe twabasha kubageraho cyangwa batugirira icyizere tutishyize hamwe byagaragaye ko uyu muntu akoze ari umwe niyo bakoze bibumbi yari babiri cyangwa batatu abenshi ari bo baganza uri umwe kuko bafite imbaraga kandi barushaho kuzuzanya nubwo twatangiye tuvuga nk'umukristo uyu munsi none ushobora guhura na kese runaka yabari mu matorero cyangwa hanze ahangaha ese ihuye nizo kese ubyitwaramo gute nk'umukristo icyo kibazo dukunda guhura nacyo cyane ni ikibazo kiri pertinent ubundi amategeko nge nkunda kubwira abantu batugana yuko amategeko ntabwo ari rimwe kongeraho rimwe igari kabiri na nubwo twebwe nk'abanyamategeko turi liye ku cyo bita contrat de resultat ni nk'umuganga yakubaga rimwe yakubaga kabiri yaba afite expectation y'uburyo ashobora kuba ari bukuvure ariko haraho tutarenza nge nk'uwizera mvuga nti haraho urekera Imana ikaba yakora twebwe icyo tuba role yacu cyangwa se inshingano zacu ni ukwiyasura yuko uwo twunganira cyangwa uwo uhagarariye amategeko yubahirijwe si twe tuba turi bubahe ubutabera gusa dukoresha uko dushoboye kugira ngo bahabwe ubutabera hakurikijwe inyamategeko cyangwa umushinga amategeko yashizeho mu gusubiza mu kibazo cyabo nakubwira yuko ntabwo ari rimwe kongeraho rimwe bigira kabiri gusa bitewe n'urambe bitewe n'ukuntu umuntu abisoma bitewe n'uburyo umuntu aba yarabyize cyangwa agenda areba n'izindi manza ziba zaraciwe hari uburyo umuntu abyitwaramo kandi bikagenda neza wenda hanze hari abantu bashobora gutekereza akavuga ngo umuntu w'umunyamategeko ari n'umukristu akumva ko ashobora kuba hari ibyo arengera kandi bitagomba kuba byarengerwa akaba mbese wadefanda nk'amafuti y'umuntu ariko uzi ko nawe atari byo ariko kubwo wenda dukoresha indiri ijambo kubwo wenda mu kazi urimo kuko ni business urimo ndakeka rero umuntu akumva ko nta muntu wakizwa kandi ngo akore n'aka kazi ese wowe ni nk'iki wabwira abantu bafite iyo myumvire uyu munsi wa none murakoze icyambere wenda ntabwo ari business nubwo service dutangwa nyine bazishura ariko ntabwo ari business muri sens ya business kuko biba ari business muri sens ya business twakora za publicité hari byinshi buriya tutemerewe gukora ku bijyanye n'abo bantu birumvikana ko byangora gusobanura muri uyu mwanya mu minota mike mfite uburyo ibintu bigenda gusa icyo nabwira abo bantu ni uko wenda nko mu mategeko ahana reka mpere mu mategeko ahana hari icyo twita présomption d'innocence cyangwa se icyo bita yuko umuntu aba ari umwere kugeza igihe icyaha kimuhamiye bivuze ngo ntabwo nubwo yaba ashinjwe kangahe ntabwo nk'umunyamategeko nubwo naba ndi umukristu nubwo waba arime mu gihe yaba atarahamwa n'icyaha ntabwo nahagarara ku maguru yanjye yombi ngo muvuge ngo yahamijwe n'icyaha tukavuga tuti amategeko nyine arahari aberaho kubahirizwa iyo ibintu byagiye mu mategeko rero gusenga nabyo biri hejuru ya byose ni n'imana iduha imbaraga zo guhaguruka tugakora ariko muri byose bisabye ubwenge ntabwo umuntu yakwicara nk'urugero ngo avuge ngo ndicaye ngo ndasenze ngo ibintu bizikora cyangwa rights zanjye nzayibona no buri muntu imana yamuhaye mandate yiwe hari abahamagariwe kubwiriza hari abahamagariwe kuririmba hari abahamagariwe guhanura hari abahamagariwe komora
mu mirimo yacu ya buri munsi duhamagare wa kugira abantu inama mu mategeko évidemment yu uhuye naka uwumva idahamanya n'umutima nama wawe uramuhakanira ubufite uburenganzira bwo kumuhakanira yego tugira amahirwe yo kuba turi kumwe n'umukuru w'abadamu go mu rugaga rw'abavoka ese Serine uyu mwanya wenda nakubaza abadamu bose wenda babavoka baba muri iri tsinda cyangwa hari abantu batarabyumva bitewe n'imyumvire y'abantu bitandukanye turi hafi 300 babadamu babavokate mu rugaga rw'abavoka iyo komisiyo ubundi abavokate bose bemerewe kuyinjiramo gusa hari abashyashya batari babimenya neza icyo tukora turabakangurira nko muri seminaire y'uyu munsi mwaje ukuvra tukababwira yuko hari komisiyo ishinzwe kukurikirana ibibazo bahura nabyo mu kazi kabo ka buri munsi kugira ngo twungurane ibitekerezo donc iri open uyu munsi none waba wenda ari bukurikire ikiganiro twagiranye akifuza ko yabasha kuba joininga ese ni ubuhe buryo ababonamo asha kuba baba mu ntara akaba atazi uburyo babona ni gute yababona ubundi dufite groupe WhatsApp kubera yuko justement tutari twatangira kujya mu ntara zose dukora publicité y'iyi komisiyo y'abadame dufite groupe WhatsApp abagenzi bagenda babwirana ngewe nyifunguza byatangiye muri 2016 ya umukuru w'urugaga yadecize gushyiraho komisiyo yo kungura yokungurana ibitekerezo hagati y'abadamu kuko dufite ibibazo byinshi cyane duhura nabyo muri uyu mwuga nahise nshyiraho komisiyo pito groupe WhatsApp ngenda mbwirana n'abandi tuziranye nabo bakabwira abandi donc na protocole nyinshi dukoresha kugira ngo umuntu ashobore kujoininga iyo komisiyo uyu munsi none wenda ku mukristo ashobora kwibaza ese nk'umuavocate w'umudamu w'umukobwa okay ingeri zose akumva ko udashobora kuba wakiranuka mu rubanza ushobora kuba ugiyemo akumva ko ushobora gushyiramo amarangamutima runaka cyane cyane ukibagirwa za ndangagaciro z'umukristo ese wowe ubibona ute cyangwa ubyumva gute ngende umukristo ariko hari ubwo muri aka kazi utandukanya yego c'est vrai ubukristo bwange butuma hari abadosiye par exemple nashobora kwemera kubera justement yuko mfite imyemerere yange igendanye n'ubukristo bwange ariko hana hari abantu batandukanya akazi n'ubukristo bakavuga ngo by'ubukristo nzajya nkora ibyo ubukristo busaba iby'umwuga nange ngakora iby'umwuga busaba donc biterwa na n'umutima nama w'umwe icyo gihe se ni nkihe nama wabagira abo bantu wenda bakora gutyo nk'umuntu bayobora urumva wifitiye experience umazemo igihe kinini biragoye rwose n'umutima wa nama w'umuntu umunyakurikiza wenda kuvuga yuko ndi umwe mu badamu bakeya bari muri conseil de l'ordre bahita gute mu kinyarwanda inama y'ubutegetsi bw'urugaga rw'abavoka donc turi abantu 13 umukuru w'urugaga n'abamambre 12 harimo abagore 4 bayobora urugaga bangiriye icyizere barantora ubwo ndi muri manda ya kabiri ya okay uyu mwanya wenda turi mu bihe bya COVID-19 nkamwe namwe nkeka ko byaba byarabagize ingaruka ari mu buryo bwa finance cyangwa mu buryo bwose butandukanye ese icyo gihe hari ukuntu mwaba mwarajyaga mwiteganyiza mukavuga ati burya umuntu yizigamiye mu bihe byiza no mu bibi ko ntago ubuze ukuntu bizagenda mwebwe ibyo bihagaze gute justement ni nayo mpamvu mwumvise muri iyi nama twahamagaje ukuriye komisiyo yaje kudusobanurira ibyo kuzigama utilité yayo cyangwa agaciro kabyo nari ntangiye ariko narashoramo amafaranga ahagije kugira ngo hejo hazaza hange reka mvugishe ukuri kuko ndi umukristo nange nabibabwiye me nari naratangiye mvuga ni icyo gihe ntabwo nari nzi ko COVID izadukubita uyu munsi ndimo ndibaza ni iyo mbikora na mbere ya gatoya yuko COVID iza ubwo mba narageze kure ariko nta kibazo uyu munsi yaje aradusobanurira ibyiza by'iyi komisiyo ya caisse d'entraide ubwo tugiye gushyiramo umwete tuzi twizigamire parce que bifite avantage nyinshi cyane muri iki gihe cya COVID kuko dushobora guhura n'ikindi kibazo gisumbye COVID-19 yego donc ndakangurira bagenzi bange b'abadamu b'avocate yo kwizigamira n'abandi bagabo bien sûr kuko ntabwo duheza umwuga ukozwe n'abagabo n'abagore wenda ku nama yabaye uyu munsi ni nkihe nyungu wabakuyemo nk'umuyobozi wabo wenda na bagenzi bawe wenda nk'uko mwaganiriye ni nk'akahe kantu mwakuyemo murakoze cyane hari ikintu cyitwa réseautage cyangwa gushaka gukorana n'abandi kugira ngo twimbe yes
kuko twasanze kandi twahoze tubivuga mu yandi manama yabanjirije iyi ngiyi ukora uri wenyine nabwo nago bigufasha cyane ariko gukorana n'abandi bafite expertise zitandukanye biragufasha uramenyekana kandi akazi kaza kaba kenshi epi n'ikindi muri iki gihe cya covid twasanze uko twakoraga mbere ya covid nago ariko tusigaye dukura uyu munsi donc tugomba kugendana n'igihe cya covid donc kwiadapta muri technologie nshyashya dusigaye tukora n'amanama muri zoom dusigaye twiga online ya izo ni ibintu bishyashya tugomba kugendana nabyo kugira ngo natwe tube a la page nkuko babivuga mu gifaransa cyangwa tugerweho ya Sahine turagushimiye cyane. Murakoze namwe. Niki ndabwira Shilo TV n'abantu bakurikiye. Turi kumwe n'ikindi gihe tuzabahamagaza kugira ngo dusangize experience zacu na development tugiye kugeraho. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Namwe, merci. Nk'uko rero mwakurikiranye uko inama yagenze mu biganiro twagiranye n'abayobozi babo bagiye batubwira ko umugore ashobora kuba yakorera Imana kandi akaba yakora n'akazi k'ubuvoka k'ubucamanza kandi ikindi nacyo impamvu bashyireho iki gikorwa cy'urugaga rubahuriza hamwe ni kugira ngo bafatanyirize hamwe bashyire hamwe bahane imbaraga kandi bagere kure hamwe byose Imana igomba kubibafashamo ikindi nacyo bakangurira abantu ko bagomba kwitwararika uburyo bushoboka byose turi mu bihe bya coronavirus ariko hari ukuntu bigaragara ko abantu benshi bagiye bagira ikibazo batigeze bizigamira nabo icyo kibazo bahuye nacyo ariko ubu ngubu hari ibyo bijye mu byinshi kandi bigiye gutuma bazamuka bakabasha gukomeza kwizigamira turabashimye mwese twabanye nkuko bisanzwe ni Jackie Fram muri kumwe ndabashimye mutuma n'umunsi ku wundi nkubuza ko wakora subscribe ugakora share comment hasi ukatwandikira ndetse na nimero ya telefone muri komeze kubona mukanwa dubitekerezo bitandukanye murakoze Imana ibahe umugisha.